dukurikije imigani y'irema Adamu na Eva nibo bantu ba mbere uhoraho yaremye. Ishingiro ry'imyizerere ivuga ko ikiremwa muntu ari umuryango umwe, abantu bose bakomoka ku basekuru ba mbere. Zitanga kandi urufatiro rw'inyigisho zo kugwa k'umuntu n'icyaha cy'umwimerere, ari imyizerere y'ingenzi mu Bukristo nubwo idakorerwa mu idini rya Kiyahudi cyangwa Islam. Mu gitabo cy'intangiro cya Bibiliya y'Igiheburayo igice cya mbere kugeza ku cya gatanu, hariho inkuru ebyiri zirema zifite ibitekerezo bibiri bitandukanye. Iya mbere, Adamu na Eva ntibavuzwe, ahubwo Imana yaremye abantu mu ishusho y'Imana kandi bategeka kugwira no kuba ibisonga mu bindi byose Imana yaremye. Mu nkuru ya kabiri, Imana yahinduye Adamu umukungugu imushyira mu busitani bwa Edeni. Adamu abwirwa ko ashobora kurya ku buntu ibintu byose byo mu busitani usibye igiti cyo kumenya icyiza n'ikibi. Nyuma Eva yaremewe kuva mu rubavu rwa Adamu kugira ngo amubere inshuti, nabere kandi ntibaterwaga isoni no kwambara ubusa kwabo. Ariko inzoka yemeza Eva kurya imbuto ziva ku giti cyabujijwe, maze aha Adamu imbuto zimwe. Ibi bikorwa ntabwo bibaha ubumenyi bw'iyongera gusa, ahubwo bibaha ubushobozi bwo guhuza ibitekerezo bibi kandi byagiza n'isoni n'ibibi. Nyuma Imana yavumye inzoka n'ubutaka, Imana ihanura ibwira umugore n'umugabo ingaruka zizaba z'icyaha cyo kutumvira Imana. Hanyuma ibirukana mu busitani bwa Edeni, yaba Adamu cyangwa Eva, nta handi bavugwa mu byanditswe by'Igiheburayo usibye urutonde rwa Adamu mu gisekuru mu ngoma ya mbere igice cya mbere umurongo wa mbere. Byerekana ko nubwo inkuru yabo yaje ibanziriza inkuru y'Abayahudi, naho ihuriye hamwe nayo. Umugani wakozweho ibisobanuro byinshi mu migenzo ya Aburahamu nyuma kandi wasesenguwe cyane n'intiti za Bibiliya zari zigezweho. Ibisobanuro n'imyizerere yerekeye Adamu na Eva ni inkuru ibazengurutse, biratandukanye mu madini n'amatsinda. Nk'urugero, inyandiko ya Kiisilamu y'inkuru ivuga ko Adamu na Eva bari bafite uruhare runini ku bw'ibyaha byabo, aho Eva ari we wa mbere wabaye umuhemu. Inkuru ya Adamu na Eva ikunze kugaragara mu buhanzi kandi yagize uruhare runini mu buvanganzo no mu bisigo. Ibice bibimburira igitabo cy'intangiriro bitanga amateka y'imigani yo kwinjira mu bibi mu isi. Imana ishyira umugabo n'umugore wa mbere, Adamu na Eva, mu busitani bwayo bwa Edeni, aho birukaniwe ubwicanyi bwa mbere burakurikira. Kandi icyemezo cy'Imana cyo kurimbura isi no gukiza gusa umukiranutsi Nowa n'abahungu be, ikiremwa muntu gishyiraho noneho kiva muri ibyo gikwira mu isi yose. Ariko nubwo isi nshya ari icyaha nk'icyaha cya kera, Imana yiyemeje kutazongera kurimbura isi umwuzure, kandi amateka arangirana na Tera, se wa Aburahamu. Adamu ni umugabo wa mbere, naho Eva ni umugore wa mbere wabayeho ku isi. Kwirukanwa mu nkuru za Edeni bitangirana no kuganira hagati y'umugore n'inzoka nk'inyamaswa yari inyama yeri kurusha ayandi matungo yose yari yararimwe n'Imana. Nubwo intangiriro ritagaragaza inzoka nka Satani, umugore yari afite ubushake bwo kuvugana n'inzoka no gusubiza urwenya rw'ikiremwa asubiramo iby'Imana yababujije kurya imbuto ku giti cy'ubumenyi. Umugore ashukirwa mu biganiro n'amagambo aryohereye yaraye inzoka ivuguruza amategeko y'Imana. Inzoka yizeza uwo mugore ko Imana itazabareka ngo bapfe naramukariye kuri icyo giti cy'urubuto rw'ubugingo rwo kumenya icyiza n'ikibi. Imana ibaza umugabo n'umugore icyabateye kwiyambura ubusa bakaba bihishe. Umugabo asobanura ko yihishe mu busitani kubera ubwoba kuko yamenye ubwambure bwe. Ibi bikurikirwa n'ibindi bibazo bibiri by'amagambo yagenewe kwerekana ko atazi kubahiriza amategeko y'Imana. Umugabo noneho yerekana umugore nk'uwakoze icyaha nyacyo, kandi yerekana ko Imana ariyo nyirabayazana wajya makuba kuko ariyo yamuhaye uwo mugore. Imana ihamagarira uwo mugore kwisobanura kandi ikosa ryakozwe n'inzoga. Gutangaza Imana kw'imanza eshatu noneho bishyirwa kuri nyirabayazana bose. Imvugo y'urubanza n'imiterere y'icyaha ibanza gushyirwa ku nzoga, hanyuma umugore, nyuma umugabo. Ku nzoka Imana irayivuma, naho umugore ahabwa ibihano bimugira uruhare mu nshingano ebyiri z'ibanze: kubabara igihe cyo kubyara, kandi mu gihe azaba yifuza umugabo we azamutegeka. Naho igihano cy'umugabo gitera Imana kuvuma ubutaka yavuyemo, hanyuma uwo mugabo ahita ahabwa urupfu. Nubwo uyu mugabo atigeze avugwa muri iki gitabo ko yapfuye, mu buryo butunguranye mu rujya n'uruza rw'inyandiko, umugabo yita umugore Eva kuko yari nyina w'abazima bose. Imana ikora imyenda y'uruhu kuri Adamu na Eva, barongera barambara. Imana yashyize Adamu mu ngobyi ya Edeni, imuha inshingano yo kuyihingira no kuyirinda. Uwiteka Imana ijyana wa muntu imushyira muri iyo ngobyi yo muri Edeni ngo ahingire ibirimo ayirinde.
guhinga byari gukorera ingobyi kugira ngo ikomeze gusa neza, kugirinda nuko Imana yari izi neza ko hari umwanzi kandi agambiriye gusenya no kwangiza umuntu Imana yari yaremye. Satani yinjiriye mu ntege nke za Adamu kuko yananiwe kurinda nk'uko Imana yari yabimuhaye mu nshingano ziwe. Satani aganiriza Eva kuko Adamu ahabwa inshingano Eva ntabwo yari ahari. Ikindi cyabaye nuko inzoka yasanze Eva ataraza amakuru y'ibiti bemerewe kuryaho, nibyo batemerewe kurya. Ibi Imana yari yarabibwiye Adamu mbere, ariko Adamu nabwigize abyigisha Eva kandi byari mu nshingano ze zo kumurinda kuko Imana yaremye Eva kuba umufasha wa Adamu, kandi kuva icyo gihe Imana yahaje umugisha kwe kandi irabweza. Bagombaga kubyara bakororoka. Adamu na Eva basize kuba batarumvira Imana bakarya ku giti bari barabujijweho mbere, ntago bazize kuba barasambanye kuko n'ubundi bari bararemewe kusabana, bakabyara bakororoka bakagwira isi kandi n'ibyari gukunda hatabagiho guhuza imibiri hagati yabo. Bityo rero basize ukutumvira Imana.